Ntabwo wamuhoza. Nemeye kugushaka nkiri mutoya, ntamira ubwanwa n'umusatsi kugira ngo nkunde. Kugira se ngo umukandamize? Wari ibyishimo. Mbese kugira umwandamize? Uvugishwe noneho. Uzajya umwandamiza turi mu rugo igihe twageze mu Tega amatwi bantu. wumve ijambo Ujye wihakana akubwiye. Umugabo wawe ufite ubwanwa ameze nk'ubwisekurume Nyabugesera. Yasekuzwa amahirisha. Ahubwo ni nk'ubwa Yuda. Udakubita imbwa byorora imisega. Oya. Udakubita imbwa byorora Ndakubita imbwa ngo kubwangurana nayo. Imisega. Ako se mwankijije ingegera y'akakigenwisha amahiri? Kugira ngo biryohe mugihe judo. Uri kumva? Karyoherwe n'ibitakugenewe, karya umuriro. Umuswa n'umusaza. Niko. Kawihanaguza ariko sha. Ariko Akanya muramu wanjye rero yaje agenda afite amakanda za solo, ntabwo wazi, ntabwo ko ushaka. Gukora abarimu cyo. Efo hose byumva wageze nanjye. Ngwino nyine, karibu ube wicaye nanjye manze nitegure. Ese ndaza nitegure? Narigira vuba, ngira vuba tugende. Erega nubwo nkuhaye karibu ngo winjire, njye nagira tube twiganirira, kubera umugabo wanjye muri iyi minsi ntabwo tumeranye neza, harimo utuntu tw'utubazo twinshi, nshobora kugenda akabigira intambara. Utwo tubazo kuza erega si umwanya ni Niyo aba atari umwanya, erega niyo aba ari umwanya mutoya nagiye kuba nagiye navuye hano. Sha bishobora kuba Ikibazo ni ukuhava. Kuhava pe ni ikibazo. None se Kandi urabona nabyazi. Asanze wagarutse? Gusa yayoberwa ko erega n'umwana ashobora kumubwira ati: "Mama mu kanya yari yagiye." Ok, ubu ukuntu zesitaye sibyo, tugiye kugenda n'ubundi bo biteguye sibyo, kugira ngo udatinda nawe urikoza rimwe nk'amasaha 2 cyangwa 3, nubwo waryoha ugahita ugaruka. Oya, ntabwo byakunda, aho kugira ngere kuri iyo nkoko nisenyere nabireka. Ko mba numva muvuga nk'abantu mudafite imyuka, nta mwabwire. None se baragira ngo dusakuze? Niba ari ukuvugura, wabwirwa n'iki ko njye ntapfuye amatwi? Wasanga uri igipfamatwi, ariko wamugaye amatwi uri iki? Babyita ngo iki? Ese Babyita ufite ubumuga, ntabwo ari igipfamatwi. Aho nta gitotsi. Ni ubumuga. None se Cyangwa usenye? Aze amangume ankubite Oya, migeri. Usenye ubu wowe urabizi ko ari ino natuvugana. Ahari hose none mbe nkawe. None se ugiye ngo nkundi se erega si kure. Oya, ibyo ntabwo bivamo. Umugabo wawe yaraguhabuye kabisa. Uburiza uracyari muto, amabuye se ntabwo ari ukumabura, ahubwo njye ni ukugira uko tuba tumaze iminsi tutameranye neza, byibuze hagira igihinduka. Nuko se hari igihe igifu kitajyamo ibiryo. None se nk'uko niyo urarya yonyine? Erega nanjye nyimusabye avuga ko nyishaka, ntabwo yayinyima. Urumva wanze pe, bitarakunda. Ntabwo byakunda. Ok, nanjye urabizi ko nakwambariye mu bukwe bwawe. Cyane, kandi ndanabigushimira pe. Gahunda zose nishe. Ukanyiginga ngo nzi, urabizi bro. Kuko ari ukwitanga. Yego, kwari ukwitanga, kuko nanjye hari byinshi nishe. Ndemera hari ibyo nigomwe bro, unyishyurire, ugira ute, buri kimwe cyose, gahunda ze zose ndazica kugira ngo nze wambarire, sibyo? None ku kantu gato gato kataramara n'isaha wowe urabyanze. Erega ungwishije mu mutego. Oya, si umutego, ndi kugusaba, ntabwo ari umutego. Ok, naribi tugende, turagenda, ariko njye ntabwo dutinda. Ntabwo dutinda. Turamara akanya gato. Byandi byo kuvuga ngo turagira ibiganiro binini cyangwa ibiki, wapi, ni ukugerayo mwasanga ubundi ni nko kubasuhuza, ahubwo ndahita ngaruka. Naribi, ntabwo witegura. Ntaribi, n'ubundi nari niteguye, ubundi ni uko nabonaga bisa nk'ibiri kwanga. Naribi, twagenda se? Tugende, ntaribi. Si wumva? Ngwino nyine tugende, nasi ko usigaye wicaye. Nabyaje amenyo. Ngaba rero. Imisaya mba yaguye. Ubwo ntacyo, mugeze muri resitora. Ibi niyo batubwiraga se byose? Umugabo mwiza. Ni mwiza, ntiyabura kuyifuhira. Washimye. Imeze neza rwose. Kagabo rero burareka ngo Ntabwo umugabo Kagabo, ibintu byo gushimashima hano hari igihe uzashima ugashima. Oya, agashima. Uramuzi? Ashimye. Oya, mbese aramuzi? Uramuzira? Ufite ikibazo rero kibazo. Kuba wanga ibibazo n'umugabo, umugore utamukuye wakora iki? Ehe, ni ibibazo n'umugore. Nta n'umugore. Mbese Oya, naguma afite agira umugore ibibazo. se buri? Uyu mugore utamukuye wakora iki? None ukavuga ngo uje kurya amakoko. Afite umugabo. Urazishe. None se muri abavandimwe? Abavandimwe se? Twebwe turi ibisiga, twabishakira ndisubirirayo. Inkoko ugiye kurya urayishyura. Ndisubirirayo. Subirayo. Oya, ariko mubwe niba mufite gahunda. Gahunda irahari. Namuzanye. Ah, gahunda irahari. N'ibindi muri kuza. Gahunda irahari. Nyine wakwishyiremo, ariko ko uje kurya inkoko No kunywa. No kunywa. Cyane. After Kurya no kunywa. After party. Ubutaha. Ambasha. Ntabwo waraza. Nta nubwo ushobora kurya. Ngira neza, ahubwo ntabwo ndi butinde ahubwo. Uriya mugabo ashaka kuvuga ko gahunda zahindutse, bagiye kureba umuvandimwe. Ko bagiye mu Ariko bitaro. wowe habari zawe ubundi? Kageze aho abantu bafite gahunda buri. Oya, gahunda nyinshi zose siko namuzanye. Namuzanye. Uje gusenya urugo rw'abantu. Oya, none se narusenya? Ako mbundi mubwe, inkoko iri hehe? Cyangwa imwongorera mu. Kurya inkoko. Nyuma yo kurya inkoko se? Abo mwese ko muri kuzanisha nyuma nyuma. Ushaka ihe gahunda? Rero. Aretse kuze. Ariko se njye muranzanye hano ngo mujye mu mazu mushyushye ngo Nose suje kurya inkoko se? Oya, njye inkoko muyizane tuyirye tugenda. Muve mu magambo. Bari kuyotsa. Si muri abantu bakuru. ko nubwo tutameranye neza, ubu koko hari nimba nagiye nakubwiye hari ikosa nubwo wabanza no unsanzemo. Gusuhuza abagabo usanze hano. Oya, mube muretse, nimba nagiye Oya, namubwiye twaba hari ikosa turetse se, nsanzemo. Oya. Nawe ntukadusuzuguze, niba ari n'umugabo wawe ntukamudusuzuguze. Nese ku buryo nese hari ibintu biba gusa Umugabo wawe ku buryo ataza ngo adusuhuze? Nyine se N'uyu nguyu. Ibyo ndi kuvuga hari ibibasanzemo. Aha duhagaze ubu naza nkahita Nta mwiriwe, nkahita nta nsatira mwaramutse. umuntu nkavuga ntasuhuje abantu. Wagira ni njye gusa jareba. Kandi Wa mugabo, hari mwaramutse. ikosa usanze turi, niba ari n'umugore wawe nta nubwo dushaka no kubimenya. Uko muri Kwanza. kubibona kose, Twemeze. muri kubona ko harimo ikibazo, mureke. Mbujije Sinanga gusuhuza abantu. Mbujije kwirebera agaseri kanjye gashyashya. Ndakubujije sare ubwo nigeze mbwira ati wirebe iyo se. Umwana yarize, yahogoye inzara, Iyo umugozi abandi asohoka. yabishe. Si umwana wawe. Uzamushakire Abanyamahane umukozi. mu Reka rinda kuvuga abanyamahane gute? Oya, Oya. nimba umwana ari kurira uzamushakire umukozi. Umwana ni uwanjye njyenyine, wowe ntabwo wamuhoza. Nemeye Ntabwo wamuhoza. Nemeye kugushaka nkiri mutoya ntaramira ubwanwa n'umusatsi kugira ngo Kugira se ngo umukandamize? Wari ibyishimo Mbese kugira umwandamize? umunezero wanjye. Umugore ni umukozi. Mbese njye ndi uwo kwirirwa mu rugo mwoza abana? Ugeze aho weza utangiye kwihagararaho. Kugenda iminota ingahe ishize Ariko agiye. se usanze Nibyo bitumye ubwo bwanwa umwana se hari igihe atarira. Umugore ni umukozi wawe. None se Ese ubwo ko bwanwa nubwo bwawe bukora mufite nuko muri Umugore ni umukozi wawe. Gabanya induru. Umugore uzamushakira umukozi, ushaka umukozi wo kurera umwana Okay, wawe. mugize Uzashaka umukozi umukozi wo none. kurera abana Mugira bawe. umukozi. Muhembe, muhembe. Nanjye noneho ujye umemba. Mushakire Umbabarire, salary. ntabwo ari ukugusuzugurira Hanyuma umugabo. azajye mu Sibyo? rugo akorere. Niba Icyo ari umugabo udakoze wawe. ni iki se ahubwo? Mbaye si ariko we uko nkubona n'amatiku mbona ufite, ntabwo wabasha kwishyura uyu nguyu we. Ntabwo wamwishyura. Kubera Yashaka 200 umukozi ku se. kwezi se nicyo kibazo? Nawe se mu mushahara se umwana Wariye, wanyweye, Abo waryamye bana no kugura ariko bari imyenda, ibyo kurira. ni Njye aribwo ntibarira. Ugeze? Njye aribwo ntibarira. Oya, wari Usigaye mvuga nawe wari ukavuga. waragoye wa mugore we. Usigaye mvuga nawe Ndavuga ukavuga. se twahawe ijambo? Usigaye mvuga nawe ukavuga. Twahawe ijambo. Twavugishwe noneho. Uzajya umwandamiza turi mu rugo igihe twageze mu Tega amatwi bantu. wumve ijambo Ujye wiha akubwiye. akabanga, Tega amatwi. utuze. Subiramo ijambo uvuze. Kanze mpamagare Njye mama yawe, mvuga nawe mubwire uko ukabwira. Mubwire. Mubaze nimba waramubwiye ngo ujye uvuga nawe uvuge. Nimba nawe hamagara mama. Reba aka kantu. Mbese mpamagare. Oya, reba aka kantu. Mpamagare. Njye mvuga nawe ukavuga. Njye mvuga nawe ukavuga. Uzajya uvuga zi Oya. Aceceke. Ni ikiragisi. Mbese ari kugira nanone Atari avuze papa. simvuge yabigira intambara. Oya, bivuze iki? Twumvikane, twumvikane mwese, ngiye kubagaragura nta n'umwe nsigaye. Yabonekanye none yaje ku ruhande rwayo. Waranyifatiriye. Ntabwo twembi. Ugiye kurwana. Ubu none uri ubonye abantu Abagabo bangana gutya bariya bose barwana ni nabo. njye. Fata umugabo umwe hano umukubite turebe ibyayo. Umubasha. Ariko uyu mugabo wawe se Ubu uzanywe n'iki? Umugabo wawe ufite ubwanwa ameze nk'ubwisekurume Nyabugesera. Yasekuzwa amahirisha. Ahubwo ni nk'ubwa Yuda. Wagira ngo ni isekurume Ubuse Nyabugesera. ubundi gutora umugore wawe Uzanwe n'amaguru. Ugahirikirwa mu cyobo cyuzuyemo inyoga ku Ndetse ahubwo Kanyobwe n'inyuma. umfashe uzanubuje kuntora. Genda akanyarwa hejuru, wowe ukamanikwa mu giti ukarirwa n'ibisiga. Kariburi, reka nkukamere ahubwo uri hejuru hariya. Uragakamirwa mu kitoze wa mugabo. Kakijwandukwemo. Aragakamirwa amabuye. Kandi unamutuka nkumutokoza nkumutozi. Oya, weho bikore, bikore, bikore kuko Akozwe mu nda n'inyabutongo. Korwe mu nda ni na dodo. Urakagendesha inda. Ariko uziko nari nzi ko uvuga gutyo. Kavuga idahiye. Kanyari mu Banshaka iki? isoko. Kazinga. Uragahira mu Ikikuzanye nzu we, wagakubitwa ikikuzanye. Azanwe n'inzara cyangwa urupfu. Aho undi Azanwe Nawe rakagutwara. Nuko nirira. Yego. Bamwumva mwanyawe mwabagenga mwemeze bite? Njyewe ndi iwanyu. Kujyane Ndi iwanyu ariko sha. Waharya se? Karya umuriro. Yego. Numva Amatwi amahane. itagira Mwebwe mwari amazi. umugore nje kumura none muri kunsaka. Umugore wawe. Mwagahondeshwa amahirwe. Uragutwara imbeba mu menyo. Uragatwara imbeba mu menyo. Bimbe. Ukagwa Kayari gate noneho kayari gate. Akuri gata agatebe nyagutebeza. Uragatebezwa mu cyobo cyuzuyemo amase wa mugabo. Kakigwemo. Urakagwa mu kituzuye. Nawe Kayangwa. kagiheremo. Urakanywa amase. Kayari gate kayari gate agatebe gatebeza. Kubitwa n'inkuba mu mpinga. Ubanza naho iyo mikako wagira ngo ni iyambwa yacu. Uragakanirwa mu mase. Kayarya ariko. Urakarya. Cyangwa uyahumeshweho. Ukagiriye uratabwa na Urareba nk'imbwa y'imijyi yabuze. Oya, gabanya ubugingo ariko Jyana cyane. umugore wawe ugenda. Nakaguramo ibirenge. Akagura ibirenge nawe utwe n'inkuba ukatsindwe n'Uwiteka. Agasaza ni akahe? Urashaka Murekeraho, murekeraho we. Cyangwa gukubita bakubita. Aka kantu. Oya, oya, wowe ugiye nabi. Urafata umugore wawe ugende. Reba nk'aka ngaka kiyambarirwa ubugofero, yakwambariza akabaga. Uburinete bumeze nk'ubu. Naraziguriye wowe warawara. Narayiguriye. Reba n'aka ngaka. Kakoze iki? Urakabaza iki? Wagira ngo ni urutirigongo ujute ubundi wowe. Urakazanwa mu iserikeye. Ahubwo wowe uje utese. Kayihambwemo nawe ariko sha. Cyabayikuzanemo, bayikuzanemo baje kuyinyereka. Ariko baje kunyereka umurambo. Umva bro. Barambirwe kurya. Umva bro, Urakarambirwe kuba mu nda uyu ya mama mugabo wawe. twamukubita Reba uyu nawe ureshya nk'igi- akavano yiruka. Ureshya nk'aho bwakeye. Wagira ngo naho bwakeye cyabwiriwe. Oya. Urakirirwa. Cyangwa ukareshya nk'icyondo Urakirirwa. kinini kabwagura urya kabiri gato. Ariko Karigata amase mo yaramburiwe. Nyari gato yakombereza. Ariko niko kazi Gakomberezwa mu iserikeye, urakajya gushyingurwa aho abandi bataba wambwawe. Kayiragwe. Ajya Ikinyinya bamujyane muri Ngarinyo hakurikiye baramushyingura. Napfa nawe utazi no ako kazi kuvuga ko uvuga gutukana uditimanga. niko kagutunze Uditimanga wajya uvuga bakumva. Rangurura nyine, rangurura. Bagushyingura Ikinyinya ugende baguhambe Ikinyinya ugatsindwa n'Uwiteka we. Rangurura nawe Ngaho, uramuzi. bakujyane. Nawe uramuzi rusafira we. Tumukubise Rusafira. akagenda Uramuzi. hano yiruka. Nawe uzi Ariko sha, ubundi Nyagasani, uzi Nyagasani sha rusafira. Nyagasani Uwiteka. Uramuzi. Jya umvuga nyine. Oya. Jya umvuga. Nyagasani ntabwo Ujye agira ubyuka ubwanwa umvuge nk'ubwanwa. nyine. Ni kuri utu umugore wawe. Urakavugira mu ihembe Agoramo rya papa ibirenge. wawe ugakubitirwa hatabye. Wakarirumikishwa wese uranshaka iki? Uragashakirwa muri serikeye iyo boze. Ariho nkusanga, ariho bagusize. Nta kibi kibazo mwana ngo ubwanwa mbukongeze mwana. Ngo uvuze? Burasire mu Uvuze ngo icyapa uvuga ibyo Cyane. wibatse kubwo bwanwa uvuze ngo icyo ushaka. Kavugisha induru amaguru. Nta nubwo bukigira ariko. Kavugisha Bwoba induru bw'iki amaguru. se? Bwoba bw'iki? Ayo maguru aba ari ayawe yo kugoroma, kugorama ibirenge uratinyuka ukanavuga n'amafaranga yanjye wanyimye sha. Wowe ukajya mu irimbi we. Ariko- Ye nkuri mu ideni. Iryo rimbi riba ari iryawe bagushyizemo. Muzane akamakasi dukate buno bwanwa cyangwa tumukongeze. Mutwe ko ubwanwa bw'uno mugabo. Banza mutakigira ubwoba ariko sha. Reka uyu mugabo bwogoshe, reka babwogoshe, babwogoshe. Ni ukubera inkoko zanjye nabashyagamo mutakibona ariko. Abakogoshe. Gerageza se basi. Kogosha ubwo bwanwa. Ntabwo ukigira ubwoba. Wenda waba umuntu Twambara muzima. twahora gukatitira bimeze bite? Urakatitira werekeza mu ihembe. Ugize ngo ugize ngo urumva ngewe nkutinya ugize ngo Ugatitira werekeza mu irimbi. Nakubwiye ngo ugatitira werekeza mu irimbi. Ntariba ariho bagushyize nje kukurebamo. Hanyuma Nje gushyiraho indabyo. Hanyuma wari uje kureba. Nje gushyiramo indabyo nyine ari iryayo iryo rimbi cyangwa uzi ko ngende kubatinya sha. Ariko ubu nkawe. Ntabwo ashobotse ariko arashoboye yose udashoboye utanashoboye. Njyewe ubana na mushiki wawe. Ushaka akabanga ngo urekera. Akabanga se ndakiyagute ahubwo nimwe mwakwihaye mwigize uruhuri nk'imizinga y'inzuki rwego urusaku mufite. Uyu mugabo bamuha umugore we batubuke. Wawe niwe wenyine. Umugore wanjye Umugore wawe ndavugagura nta mikino. mutubuke. Winkora washange Umugore wawe mutumuke muzana umugeni. Atumuka se ni ivumbi wagahinda. Uragatsindwa meze n'Uwiteka. nk'agahiri kanzonzi wagira ngo niko kongeye Nakwica gusuka. ahubwo. Kicwe n'agahinda ariko sha. Kakumare. Ko numva Kubera umugore wawe. kamara inka zawe. Bakamuzengereza. Uvuze? Yishwe no kunnya. Ngakunnye ariko sha. Na macinya. Ko numva nkanga ukabona nse ukagira ngo ndi gukina nawe nagusekura mugabo. Oya, Ayiriza musekure ati none ubundi. wowe winayihugurizemo. Oya, musekure. Kagaburira ibisiga. Uratinyuka ukanavuga nta Oya, bareke Ahubwo se niki cyatuma Nimugende twarebe ishyano ryawe. Ese ndi kumwe nabo? Ni no kumurabona gusanira mu rugo rwanjye. Mbese urabona ndi kumwe nabo? Byose Twarebe ishyano Mbese ryawe urabona mugende. umugore wawe? Atwara imbere mu menyo ariko uramushaka. Ayirya. Wumva ari uwanjye. Twarebe ishyano ryawe mugende. Ishyano. Wakwica. Mwantabaye mwabagabo mwantabaye mwantabaye. Mvuga umugore ariko sha bimeze bite cyangwa mite nkukuramo ibiri. Ni abasore nibarwane, nibarwane ni abasore. Natware boro. Mwabonye we mugira ngo nuko ari ku ruhande Ase rwanjye. wamutwaye. Oya, ntiwongeye no kunkoraho sha ntiwongeye. Mama yangu yehova. Ikizima cyari kikuzanye. Yaraje kurya Ubundi nk'inkoko. inkoko yari Ikizima cyari kikuzanye. Yaraje ngo kurya gusa. Ntabwo nari nje Ntabwo kurya. washatse Ntabwo nari nje kurya. Nuko nanjye Umuvandimwe ndi inkoko nyine. Washatse igisiga. Hari utarya se ubundi? Washatse igisiga. Akarya umuriro. Nabe nawe Yewe, nk'uko arabyemera. muri kuvuga n'umusafuriya w'iwanjye nayo. Igisiga. Nayisizeyo. Nta nkoko iriho. Wowe se ko ndeba yumye ameze nk'imyasi yakubiswe n'izuba yo gakubitwa Kandi ngo arambwiye ngo bari mu biki. Ariko guhangayitse. Buriya nakumvaga nkakwihora mba naguturumbukanye nkagukuramo amata. Unjyana he? Ko ni njyewe ye unurumbuka unjyana he? Uhagaze ku rutirigongo ariko yarenze agahanga nyaguhanga abantu winyekoza agakorwa mu nda n'inyabutongo gatongora. O gacika amaguru we arakubitwa n'agaca. Akaba ari ayawe ayo maguru Aya uhagazeho. yawe gacika amaguru. Gacika umunwa nyakunwangarara. Gakuka inzara. Cacaka agahinda. Udakubita imbwa byorora, udakubita imbwa byorora imisega. Udakubita imbwa byorora Ndakubita imbwa. Ngo ujye kubwangurana nayo. Njyewe none ndarambiwe. Cyura boro zawe. Wanze kurambirwa. Akubwiye ngo natwara agahinda ke. Cyura boro zawe. Twara agahinda kawe. Reka kumwikoreshwa hagije cucu. Barakusekurira. Akubitwe n'inkuba ariko ko numva umwanga wa muginga we. Musekurira. Biturushye. Uvuze? Afite umunwa no mu gace. Ngabigerageze none ufunge n'iyo ngoma icyawe urushyure urubangure nimba uri umugabo rubangure. Ibintu byo kurwana. Rubangure nyine nimba uri umugabo urabona njyewe natinya nawe umugabo. Twakubwiye ngo Ibintu byo kurwana. twara imari yawe wigendere genda amahoro. Ndeba mwakuru iminwa imisaya mwayireze iki n'iki. Twara umugore wawe mugende. Sha, wowe ureshya n'igicucucucu cyanjye. Wowe ureshya ute? Ku zuba rirenze ndeshya nk'igicu njyewe. Njyewe cyokora reka Yego Gasongo we, mbega Gasongo. Uhanura ibura byibura wowe. Mureke uyu mugabo ntagashoboka. Gasongo gatwara umugore. Ba rero wowe twumvikane. n'umugore we bose. Nibwo bwa mbere n'ubwa nyuma nongera kubasanga ku mugore wanjye. Oya. Imbavu zipangura. Basanze ku mugore wawe. Vuga ngo mbasanganye n'igisiga cyanjye. Ku gisiga cyanjye ndavunagura. Noneho uzagenda ujye Urumva umukurikirana kiyongoyongo. Ahame mu nzu iwawe. Kuturirimba. Yaraje kureba. Wowe washatse igisiga ntabwo. Mureke Gasongo atwara umugore we. Gaso. Gasongo Gaso. atwara umugore Watwara umugore wawe. wawe. Uru rutirigongo Izo rurangiye. nkoko se muri kuvuga mufite amafaranga yo kuzishyura ibyo nabagurira. We yaraje kureba. Nazibagurira Aho agasenge. Turwaze. Ntago naba ndi Eh, mu rugo njye ntabwo rwazi. gusengerera abagabo. Yewe karyo kuriro Boro zawe. Ubu se wari umuzaniye izi nkoko ngo arizarya niko Izihe mwadusake nkoko mubimeze nabo bwoko bakubiswe ke kugira ngo nzaya ni udusake tw'udushenzi. Ahubwo nibaze iwanjye njye kubatekera. Bari bakuzaniye udusake nawe uremera utu dusake nitwo wari bari Oke nari Bagenda bitwara umugore badusake wawe. mwe bimeze bite? Twara twara. Mutware, twara. Mugende mwadusake mwe mumvire mu kibanza. Sigara boro zawe. Mugende. Ubwo nawe mwari muhagaze utwara iwanjye we. Wowe mayibobo na mayibobo kazi ubundi bidahuye. Ahubwo nimwe mayibobo. Ahubwo mbare rimwe mwatumutse mwagiye. Muhagaze ahantu nta n'ikintu muri kunywa. Njye ntabwo nagenda. Nta n'ikintu muri Ntabwo kunywa. nagenda Ahubwo se mumbwira nkabagurira. Mugende cyangwa mbahamagarize. Wowe ubwawe wagira ngo wari ufite gahunda n'aka kagabo kawe k'akagoryi kameze nk'isekurume yananiwe. Ubundi uyu nguyu hari ikintu ajya kuba. None ikibazo rero ko gisubiza hariya. Uri umuntu mbona ivumbi mugabo. Nimbe nanjye. Uri umuntu mbona ivumbi. Unyiremo ariko sha. Usa n'ubushera uri no kutunukira. Usa n'ubushera bwakarambutse. Urakanukira mu ruhira. Wagira ngo uri Genda wa bushera we. Genda wankakiraho. Akagenda intambike. Nagaruka wo kagaruka. Kagarukira aho udashaka ariko shaka urumva wanyihaye. Gashakirwa mu ubundi reka nze. Ubundi icyo ariko wajya uvuga uhamye. Zengurutsa wizengurutsa ikibuka azengurukira ku ruhira we. Ukuntu ukigira. Uranshaka icyo Ariko agahira wowe mu nzu. ugashakira wowe ugashakirwa mu mva we ubundi nkari naba ngushaka hirya. Sinyakurwara igicurucuramo uranshakaho iki? Urakarwara igicuro ahubwo ugacuranguka muri toilette. Kinyagucurama mu ngunguru ya side. Avuga idahegahera mu nzu. Urakavugira mu ihembe rya baragata. Aba ari iryawe. Urajize wa muginga. Cucu nkawe. Igicucu Nta n'isoni ufite ariko. Ariko se mwanyijije ingegera y'akakigenwisha amahiri. Uragahira Nyaguhira imanga, nyaguhira mira. Nyabarongo wambwa uragakubitwa Kabwagura uryo ariko sha. Uragakubitirwa mu nzingo. Kigakubitwa n'inkuba itagira amazi. Urakazanwa ku ruhimbi uruhimbi rwuzuyemo uruhira. Gahire mu nzu ariko sha uranshaka wiki. Ngegera nk'ingi ninde wayinzaniye bantu banjye. Mwanyijije iki gicucu. Uragatwikwa n'amabi. Ko numva unsakuriza ndigenda urukangarura. Ase ubona ibyo ujyanyemo wa mudasa. Iki cyorezo ninde wakinzaniye koko? Iki cyorezo ninde wakinzaniye? Urakazanirwa muri serikeye wa mbwa we. Ariko ubundi njye Iyo serikeye bari iyawe ariko sha banzaniye. Kugira ngo biryohe mugihe jido. Ariko Karyoherwe n'ibitakugenewe. Karya umuriro. Umuswa n'umusaza. Niko. Kawihanaguza ariko sha. Ariko ubundi uratukatukana nande wa mugabo? Ndagutukana nawe wa mugingo we, ubundi uri umusego ufite imisaya nk'imisego y'ibibwana, ninde wamunzaniye? Ariko imisaya irambuye yo karamburirwa muri matera yuzuye inyo. Bayitwike gahiremo. Uragahira munuze mu Meze nk'uruhira bashyizemo aside cyangwa pakimaya. Narakubwiye ngo Kabwirwa inkuru mbi ariko sha. Buriya hantu ukura bene ibyo bintu, Gakurirwa. ntabwo wagira sogokuru wawe wiyahuye, wowe ukiyahurira munuze ngo Afite imisaya imeze nk'iya wagira ngo niwe wamuteye agahinda gatuma Uragaterwa yiyahura. Amacuma acanye ugakubitwa. Aterwa abagabo ashonze, kabura ibyo urya akarya umuriro. Urakaburira muri Kenya, uragakira. Karwara imbavu, kabure ukuvura. Akorwa mu nda n'imboga n'inyabutongo, kabwagura rya gicucu, genda kagenda intambike. Nagaruka wo kagaruka. Kagarukira aho udashaka ariko shaka numva wanyihaye. Ugashakirwa ubundi reka nze. Ubundi icyo ariko wajya uvuga uhamye ko numva ufite ubwo agatoki ubu se uri Uragahama mwirinda. kwandika. Ariko ubundi sha. Riba ari iryawe ariko sha. Ubundi njye ngira- Nze njya gushyiraho indabyo kuri iryo rimbi ryawe. Washyira umuzima ashyira. Gashyirwa mu nda n'inyabutongo. Ugashyirwa mu isekuru. Gakorwa. Karwara imbavu ariko sha, ko ndeba undeba wakareba ibaye. Urakareba. Kagorama ibirenge, genda intambike. Ugakubitwa n'inkuba. Aba ari yayindi yakubise sogokuru wawe hamwe n'urutako ukwiye mu nda n'inyabutongo. Mama yangu, game over. Work is done here. Work is done. Wenda mushobora kuba mubonye ibijyanye n'uyu mukino twari turimo dukina, mukagira ngo ni ibintu bya nyabyo, dutukana, ubona harimo ibintu by'imijinya byo kurwana, ariko ntabwo ariko bimeze, kuko ni umukino usanzwe wahozeho ku bijyanye n'amateka, umuco, ariwo bitaga mpangara ngo uhangare. Rero icyo tuba tugamije ntabwo ari ukurwana cyangwa kwerekana ko turi abashumba cyangwa abanyamisozi. Ni uburyo nyine bwo kurwanisha ibitekerezo cyangwa uburyo bwo guhana ijambo, ariko bimeze nk'aho navuga ko ari uburyo bw'ubugeni, cyangwa nabyo ni mu njyana y'ubuhanzi, nk'uko wumva ibisigo, amazina y'inka n'amahamba byose, nimba ntabyitiranyije. Ni ukuvuga icyo tuba tugamije ni uburyo bwo kwishimisha kugira ngo tugabanye kuba ibifura cyangwa kugirana imijinya n'ibindi. Ndi kumwe na mugenzi wanjye twakinanye, uba ubona ko ari ibintu bya beef, ariko nawe yagira icyo ababwira ntihariye ijambo. Oya, nta nk'uko woza ubivuga, ntacyo kurenzaho wenda cyinshi cyane. Nk'uko bivuze, umukino n'ababyeyi bacu ba kera barabikoraga mu buryo bwo kwirinda kugaragaza ubufura cyane. Urumva kera nta bufura bwabagaho. Muri uyu munsi ushobora kubwira umuntu akantu gashobora kuboneka muri uyu mukino mpangara ngo uhangare, ugasanga karakariyemo, aribyo twakwita ubufura. Rero twebwe nta bugome twari turi gukorana uyu mukino, kandi si nabwo bwa mbere tuwukoze, nta nubwo ari nabwo bwa nyuma, tuzakomerezaho. Ku giti cyacu uyu mukino wakanakomeje, buri munyarwanda wese ukamugeraho, twongera kubura umuco wahozeho. Ni nk'uko nahoze mbivuga, ni nk'uko bashobora kuguha role yo gukina ibintu by'ubugome, abantu bakajya bakubonamo ubugome, kandi nyamara wari umukino, nta bugome burimo. Rero abanyarwanda mubisobanukirwe. Urumva ni byiza cyane, kuko wenda abatubonaga bavuga ati na uyu n'uyu bafitanye beef, reka mvuge beef nubwo ari ari indimi z'amahanga. Ari indimi z'amahanga, cyangwa bafitanye ikibazo, barashyamiranye bitewe n'iki n'ibi n'ibi, ariko ntabwo ariko bimeze nyine. Ni ibintu bifasha abantu nyine kumva babohotse, utwa tuntu tubarimo two kugira imijinya nyine, cyangwa kuvoma, reka mvuge kuvoma hafi, kuko murahita mubyumva. Ni muri ubwo buryo nyine bituma ibyo ngibyo bitabaho, kuko abantu babasha kubana mu mahoro, bagatabarana, bagasabana, igihugu kikagira umutekano nyine. Nta ibi ngibi tubisiga kuri mikoro ki, nta gutukana, nta gushwana, kuko uyu muvandimwe mu bibazo byanjye ngira buri munsi cyangwa nagira buri munsi, usanga twese turimo dufatanya, ni ari ibintu biciye mu mucyo nyine, nta bindi byinshi inyuma y'ibyo ngibyo, ni umukino. Ni umukino. Mutabifata nk'ibintu bya nyabyo ngo ntago ishoni.